iki utubuza? Kubera iki utubangamira Mana? Ngiye kubakurira inzira ku murima. Undebe hano mwese, ndashaka kubatangariza yuko ibintu byose dukorera Imana, kuririmba, kuramya, kubwiriza, guhanura, amatitire tubona tuyahawe n'idini n'amatorero dusengeramo, evangeliste, bishop, ibyo bintu byose muranyumvise, agaciro sibyo, agaciro ni igihe Imana ikiri mu mutima wanjye. Iyo tuyimuye, Imana ntibona bishop, ibona wapfuye. Iyo tuyimuye, Imana ntibona imitako, ibona ibyarangije garanti. Iyo tuyimuye tukayijugunya, Imana ntibona abantu bazima, ibona abarwayi. Iyo tuyimuye, Imana ntidufata nk'ishyanga ryera, idufata nk'abantu bamaze kurangira. Ibi bintu byose turi gukorera Imana. Uko ndimo ndavuga nkanuye amaso. Uko mwaririmbaga muzamuka. Pa! Zamuka! Biheshwa agaciro n'igihe Imana iri mu mutima wawe. Imana ntikena, Imana ntisabiriza, nta krize ekonomike igira, mu mvura ibikomeye, mu izuba ibikomeye, mu bihe by'inzara irakomera, mu bihe bikomeye ibihambaye. Ntabwo Imana inezezwa n'imitako cyane. Ibi ndi gukora ni imitako. Uku kuvuga, kukubwiriza, rara majoro. Kiza kira dutegereje mijuru kizi cyarwa mona batowe na Yesu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Yesu cyane kwangiriye icyizere cyo kuboneka muri uyu mwanya. Imana irakoze. Niriwe mu gatenga bampaye ntasho nimuzakire mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana twihuse mu gitabo cy'Abami cya mbere mu bice bitanu. Ngiye kwasoma imirongo ibiri yonyine, 18 na 19. Ni wonyine ndi busome, mvuge iminota mikeya, twongere turirimbe, twongere twumve n'ibindi. Abami ba mbere, bice bitanu, 18 na 19. Kuba tutaziranye, nitwa Yohani Pawulo, ndi umukristo w'Inyarugenge muri ADEPR. Dusome mu izina rya Yesu. 18. Aravuze ngo, ariko noneho Uwiteka Imana yanjye impaye ihumure impande zose. Nta mubisha, nta n'ibyago bikiriho. Nuko ngambiriye kubakira izina ry'Uwiteka Imana yanjye inzu, nk'uko Uwiteka yabwiye umukambwe wanjye Dawidi ati, umuhungu wawe nzashyira ku ngoma yawe mu cyimbo cyawe, nibuzubakira izina ryanjye inzu. Tuvuge ngo amen. Nibyo byarangiye. Murahari? Murahari? Ndashaka kuvuga vuba vuba. Murahari? Yesu ashimwe. Nzarimbisha inzu y'Uwiteka live concert. Ni naho ndakura n'inyigisho yanjye. Kuva navuka mu nda ya mama, kuva nitwa njye natangira kubwiriza, nibwo nahura n'intego isa gutya. Ariko nagize umugisha umwuka wera aranganiriza. Kuko tutaratangira gutegura intego n'abantu batarabitekereza, umwuka wera yari yaratangiye gukora kera azi n'intego zizabera mu itorero. Imana ihabwa icyubahiro. Amagambo dusomye arimo ikiganiro Salomo agiranye n'umwami w'i Tiro witwa Hiramu. Amubwiyemo ibintu byinshi, ariko ndavugamo bikeya, mbabwira icyo ngambiriye kubabwira. Icya mbere, yabwiye umwami w'i Tiro ko Imana yamuhaye ihumure impande zose. Si icya mbere? Icya kabiri, aramubwira ngo nta mubisha. Kandi ubivuga aracyari mu isi. Ni umwami w'igihugu. Turi kumwe? Icya gatatu, aramubwira ngo nta n'ibyago biriho. Iyo ukurikiranye aya magambo ukayashakisha, yashaka kumusobanurira ko ashaka kubakira Imana inzu. Ariko nubwo yabikwepa, nubwo atabikora, nta rwitwaza afite
kuko imana yakoze ibintu byose ngivaneho urwitwazo imana ihabwe icyubahiro hari amakuru mbafitiye namenye ko muri service imana igira service z'ubugira neza harimo kugira ibintu idukiza kugira ngo idukize urwitwazo ko kuba tutakorera imana yacu ndashaka kwihuta haleluya arangije rero imana imaze kuvana urwitwazo yakoze ibintu bibiri ndee bantu bivuge nihuse icyambere nuko yafashe gahunda yo kubakira imana kandi aroyubakira ni igitangaza imana idakena imana itagira ibibazo nk'ibyo tugira umuntu agafata icyemezo cyo kuyubakira icya kabiri ntiyubatse gusa ahubwo yakoze n'icya kabiri cyitwa kurimbisha inzu y'Uwiteka kurimbisha harimo ijambo imirimbo ndaza kubigarukaho reka mabwire iyo usomye bibiliya mwisi hari ibitangaza bibiri byabaye igitangaza cya mbere cyabaye gikomeye ni ukubona imana igenda n'amaguru itembera muri karitsezo mwisi muvuga ngo ni igitangaza reka mbegere mbivuge neza kubona imana itembera i Nazareti kankoresha amagambo twakumva mu kinyarwanda niba bararyaga ubugari kubona imana irimo iry'ubugari nicyo gitangaza cya mbere cyabereye ku isi kubona imana itembera i Nazareti i Galilaya igendagenda hari abantu bayimenye abandi ntibayimenye kuko ntiyari ifite ibishashagirana hashimwe imana yatwimenyesheje biri mu bitangaza bikomeye byabaye muri iyi si kuva yabaho kubona imana itembera muri karitsezo mwisi ni igitangaza rereba nawe imana yambaye umubiri itembera niba bararyaga ibijumba ikarya ibijumba niba ari amafiriti n'imana igatamira amafiriti ariko imana aratangaye muzi iki imana yabikoreye kwari ukugira ngo itwegereze serivisi zo guhabwa ubuzima muri yo hashimwe imana yaduhaye ubuzima ntabwo nshaka kubitindaho kuko ari byo nashaka kwigisha igitangaza cya kabiri cyabaye ni ukuvuga ngo ugiye kubakira imana inzu ni igitangaza kubakira imana inzu imana igira ibintu bitatu abantu benshi batazi icya mbere imana ifite muranyumvise hejuru y'imana nta kindi kintu kihaba imana turi kumwe muri aya materaniro hejuru yayo nta bundi bwami nta zindi mbaraga nta yandi maboko niyo mana yonyine hejuru yayo nta kindi kintu kihaba reba rero umuntu w'inyama n'amaraso avuga ngo agiye kubibakira inzu ni igitangaza ndaje mbibasobanurira ni igitangaza nabisomye ndatungurwa icya kabiri imana igira yesu ashimwe haleluya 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 mwari muzi ko imana itagira umuko ntabure n'uwaguha imisatsi y'imana warwara umutwe n'ubwo warize CPA ACCA yama professional courses warwara umutwe utarabasha kubarura imari y'imana imana rero yanze kuruhanya nta muko ntabure igira kuko hari ibyagaragaye turabimenya by'Imana hari n'ibitaragaragara bikiri mu bubiko muranyumvise Imana ntikena Imana ntisabiriza nta crise economique igira mu mvura ibikomeye mu izuba ibikomeye mu bihe by'inzara irakomera mu bihe bikomeye ibihambaye ni igitangaza president ni igitangaza dirije kubakira Imana ubanze mwebwe mutari kubyumva igiye kubona ibona umugabo w'inyama n'amaraso aravuze ngo agiye kuyubakira naratangaye reka mabwire abakunda ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana hano habitsemo ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana kutwegereza serivisi tukemererwa gukora ibintu Imana ibashije kwikorera kandi ku rwego ruturenze ariko ikabyemera uko byabisa kose mushimira Imana tamvuga ibintu bikeya dusenga ni igitangaza kubakira Imana ni igitangaza ubundi mundebe hano atazagira abantu babigisha nabi ntabwo imana ikeneye inkunga zacu imana ishoboye kubwiriza kandi je kubwiriza nubwo yakwitwaza imbebe imwe wararumvise neza ntabwo ari nka korari isezerano bavunitse baza cyangwa korari cyangwa Jean Paul imana nubwo yakwitwaza uruyukira umwe wayumva Imana ishoboye mundebe hano ishoboye kwiyubakira
yakubaka ikongera kubaka ikongera kubaka kugeza n'uyu munsi ubushakashatsi bwakozwe bwerekana ko tutazi naho imana ituye mwame baravuga ngo ni mwijuru wamubaza uti ni hehe yakwerekana mu kirere abahanga mu byikirere bateharani mu kirere ahimvuriwe imana irahambaye kuburyo muranyumvise mu bitangaza byabaye n'ukwemerera Salomo ngo ayubakire kandi ubona ko inyuma y'umurimo wa Salomo imana yavuze ngo trebye ndagushyigikiye nyubakire imana ihabwa icyubahiro narimvuze ngo imana ihabwa icyubahiro narimvuze ngo imana ihabwa icyubahiro hari service imana yatwemereye ishoboye ndamiganiriza abakristo imana ishoboye kwiririmbira neza muri excellence n'ubuhanga ni nayo mpamvu mwijuru mu ndirimbo tuzarimba zigera muri eshatu hari ya Mose izabanza amakode yayo ibitero byayo bizafunguka mu Israel bizaye amategeko bazaririmba ariko ntizasoza hakurikiraho umwana w'intama w'imana ayishyiraho itorero natwe bifunguke tutarerepese turirimba nayo ntizasoza imana izahita ifata ijambo izaririmba iririmba yongera iririmba imana ifite excellence ifite ubuhanga nibyo mutarabona mundebe hano muri yo nimwe kumenya ubwenge ubuhanga design creativity innovation ibihambaye ibikomeye byahishwe iyo duhishureho dutoya tubona ibingibi ariko imana yanahishura n'ibindi bikomeye urumva rero izi byiza bitari kuri urugero tuyubakire kuba na rero imana yatwemere ngo tuyubakire ni igitangaza je gusosa muzi impamvu imana yemerera abantu ngo bayubakire banarimbishe n'urusengero ndaje mbivuga mbabwira ibintu bakoresha barimbishe imana impamvu ibemerera n'ukugira ngo bagwe muri rya jambo rivuga ngo nimugera mu gihugu mukarya mugahaga nimugera mu gihugu igihugu nitaho kuva mu ntangiriro z'umwaka nkageza mu iherezo ayo magambo mwarayasomye kuri Israheli nimugera mu gihugu igihugu nategetse ibikombe n'imisozi kunywa amazi y'imvura nimugera mu gihugu nkabayihumure kubanzi banyu bose hari akantu kamwe mbasabye muzankorera kandi ni munkorera imana yise basezeranye ibintu bitanu izabaha muvuge ngo kurimbisha inzu gukorera imana kubakira imana ntabwo ari ukwemeza imana kuko ifite ibindi bihambaye ni ukugira ngo twegerane na serivisi imana yabitse mu mabanga y'umurimo baranyumvise kamvugira hangane ho munyumva kurimbisha zana amafoto shushanya barabara amatara ugendeye kuri yo biroroheje ariko ugendeye mu cyo yasezeranye birahambaye imana ibibyaza inyungu by'igihe kirekire ibwira abisire ngo bazayikorera nibamara kurya nibamara guhaga yababwiye ibintu bitanu izakora mu ndebe hano rero ngiye kubasobanurira ibibitse muri iyi serivisi yo kubakira imana no gukorera imana icyambere imana yababwiye mu ndebe hano nkibabwira yarababwiye ngo ibyo kurya byanyu nibyo kunywa nzabiha imigisha bisobanuye ko ibyo kurya babifite n'ibyo kunywa bazabibona ariko imana irashyizemo umugisha bishobora nabo kubarya umugisha ushinzwe iti mu byo kurya ushinzwe gukwekinga kwangiza ibiri mu biryo byakwangiza kuko bituruka mu butaka bwahumanye imana irababwira ngo nimugera mu gihugu mukarye mukankorera njyewe nzajya nza mu biryo nshyiremo umugisha ndegera isukari ibikwica mbivanemo ibindi mbyangize izo serivisi ziba mu gukorera imana honye icya kabiri imana yababwiye yarababwiye ngo nimugera mu gihugu mukankorera hari ibintu bikomeye imana yavuze yaravuze ngo nzakura indwara hagati muri mwebwe niba mukeneye serivisi yo kubaho hari indwara zitabafata hari imyanzuro imana ifata ku burwayi birabasaba ngo mukorere imana kuko niho honyine imana yabibitse iravuga ngo nzakura indwara hagati muri mwebwe tuzaba turi mu murimo imana ikura indwara hagati muri mwebwe kandi Yohana yaranditse aravuga ngo igiti cyose cyari muti imana icyanganya hamahage imana ihabwa icyubahiro mundabe hano bakopeze amasezerano menshi yo kutarwara nayakuye mu murimo w'imana niyo mpamvu iyo umuntu apyinata
agakorera imana yitera imibare hari giye nawe imana igutera imibare ariko imibare y'urukundo ugasanga ukoreye imana kugahato udakorera imana uryohe ariko yawe mereye gukorera imana ugakorera imana nkuko biri ngombwa muranyumvise hari indwara imana ivanamo ngo zitakwicaza hasi ahubwo ubone umwanya wo gukorera imana wisanzuye sikongeye gusoza icya gatatu imana yababwiye yarababwiye ngo nimugera mu gihugu kandi mukankorera hari icyo mbabwira nzakura kugumba ha no gukuramo inda hagati muri mwebwe ibyo si ibibazo bihari mu isi ariko urumva umuntu ari mu murimo ari bisi imana nayo irakubita umwuka wo kugumba ha irakubita umwuka wo kuvanamo inda muranyumvise baravuga bati ravamo imana itiragumamo ntabwo azayibyara imana atazabyara kandi icyo nkundira imana ikubitse ijambo rimwe rigakora iby'imbaraga kurenza amagambo menshi abantu bashobora kuvuga icya kane ndi hafi gusoza yesu ashimwe haleluya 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 bene data haleluya haleluya imana yarababwiye ngo nimunkorera mfite amavubi nabitse ntibizasaba ko intambara muzirwana ahubwo igihe muzamuri bizi mu murimo nzaba nohereje amavubi niba turi hano ari imana yatuzanye koko hari amavubi ari o kontorore aramezo iyo mpamvu ntabwo hari amavubi agenda hari amanama batagutumiramo ariko amavubi arahagera muranyumvise hari amanama y'akagambane batagutumiramo ariko amavubi arahagera amavubi agenda mu rugo arinda abana kandi niyi ntambara ivugisha ubuhungu imana irayohereza kuko turi bisi turi mu murimo w'imana ndashaka gusoza kurimbisha niki imirimbo niki nacyo nshaka gusorezaho nta muntu mu rwanda utazi imirimbo cyane abanyakigali usanga umudamu afite isakoshi ya mpande eshatu ukibaza wayavunwa n'isakoshi ya mpande eshatu ni imbaraga z'umurimbo hari umuntu ugura rinete hano ugasanga yazisize irangi atavanye kwa muganga ni imbaraga z'umurimbo hari insokozo hari usokoza atya gasatura atya hari n'usokoza akagira indundi atarakandagiyeyo imbaraga z'umurimbo ese muranyumvise haleluya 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 ese murimo muranyumva hari imbaraga z'iki kuri imba rero ni iki cyangwa imirimbo ni iki ni ibintu umuntu akora yaba mu buzima busanzwe reka mvuge ku nzu nibwo muza kubyumva ko turi ku ijambo rivuga ngo nzarimbisha inzu y'uwiteka ni ibintu umuntu akora akaryoshya inzu agashyiraho design agashyiraho utuntu tuzajya dusobanurira abantu batahageze uwo ari we kandi uko umuntu angana niko arimbisha buriya iwawe uko hasa niko unangana mu mufuka kambwirize ndeba hejuru ese muranyumvise uko iyo yarimbishije ntabwo bisaba ko tujya kumenya ibyo utugaburira iyo urebye imirimbo iri ahantu umenya ibyo uza kurya ubaha ahantu mwahabura ibiryo ukurikije imbaraga zihari reba aya matara nose urabona hatariho ikintu kandi n'inyuma yabyo hari imana igenda ibasunika narimvuze ngo imana ihabwe icyubahiro rero hari ibyo bimenyetso hari imitako y'ubwiza hari amatara hari ibishushanyo hari amafoto kugira ngo Salomo arimbishe inzu y'Uwiteka yakoresheje ibintu icyenda ndabivuga nihuta yakoresheje ibintu bingahe ubwo muraza kureba ibyo maze gukoresha nabisomye nitonze icya mbere ni imiringa fel imiringa ni ubwoko bw'amabuye y'agaciro nibwo bacuragamo ibintu bitandukanye kandi iyo miringa isomye bibiliya ngo barayikoresheje kubara bigezobera bananira Salomo aravuga ati iby'imibare ni mu byihorere bakoresheje imiringa bakoramo ibikoresho bitandukanye byo kurimbisha urusengero kugeza ubwo imibare ibananira Salomo arangira avuga ngo ntimuzongere kubara imiringa dukoresha icya kabiri ni irangi ryo gushushanya cyangwa irangi cyangwa penti mu cyongereza bari bafite irangi bashushanya hari ibishushanyo by'abaserafi ibishushanyo by'abakerubi ibishushanyo by'uwiteka ameze nk'intare
nabisomye nijoro ndatangara byo kugira ngo bereke abantu ngo nubwo mwinjiye hahantu nubwo ari bishushanye ariko ibi ngibi tubifite nk'ubuzima hari imana ibunze muri twebwe imeze nk'intare imana ihabwe icyubahiro ikindi bakoresheje zahabu all zahabu bari bayifite nyinshi bakoresheje icyakane n'abikorezi bafite imbaraga batwaraga ibimaze gukorwa abikorezi kuko ntibabicuriraga hafi y'urusengero babikoreraga ahantu hatandukanye abikorezi bakabyikorera icyagatanu cyantangaje n'abacuzi n'abanyabukorikori b'abahanga uzwi cyane ni Hiramu ukomoka ku mugabo w'umutiro ndetse n'umudamu wa Nafutari wo mu muryango wa Nafutari n'abacuzi n'abanyabukorikori bazi kudizayininga bazi gukata ibintu biringani ndababwira icyanyuma cyari gihari Bibiliya itavuga neza ariko iyo usomye urakivumbura icya gatandatu n'abakozi bahuzaga ibyabaga bimaze gukorwa assemblers abakozi bahuza niba ari ibyuma byubatswe babizanye no ku rusengero hari abibihuza bakabihina bakabigorora ikindi n'abashushanyaga abahanga mu gushushanya creative design bagashushanya ikindi cyantangaje n'abakoraga amasuku aho abantu bamaze gukora bagakora amasuku bagakubura ikindi n'abatetsi bo gutekera abantu bakoraga umurimo wo kurimbisha badataha hari abatetsi bateka icyanyuma rero sasa mundebe hano hari umwuka wera wensipira utanga ubuhanga ukurikirana n'ibyo bikorwa ngo hatazaza mikosa imana ikabigaya kandi nasaba kubatangariza ko rwuzuye imana yararutashye kuva isi yaremwa niwo munsi imana yatashye urusengero rwubatswe n'umwana w'umuntu iravuga ngo terabye mu nyubakira urusengero nanjye ndarutashye bibiliya iravuga ngo igicu cyuzura urusengero igicu kimaze kuzura urusengero ngo abatambyi babura ukuntu bakora umurimo abantu bari bapfukama mu yari asashwe barangije baravuga ngo uwiteka niwe mana biyongeza iminsi bamaze iminsi 15 bashimira imana bahaye urusengero barangije kuyirangiza imana nayo iravuga sasa ndavuga ati sinabasezera maramasa nibwo yavuganye na Salomo iramubwira ngo Salomo we inaho nsoreza tugasenga Yesu ashimwe haleluya iramubwira ngo Salomo yewe ndi imana ariko nemeye ko munyubakira urusengero rw'igitangaza kandi ibintu imana yemeye biba byemewe ntago abantu banyumvise ibintu imana yemeye kubera ukuntu nayo yiyize iyo imana yemeye ibintu biba byemewe iravuga ngo munyubakira urusengero rw'igitangaza rurerure ruratatse ariko ndabasaba ikintu kimwe cyo kwitondera ikizahesha agaciro inyubako y'urusengero ugeretse imitako mwashizemo muranyumvise nuko nzaguma mu mitima yanyu nindamuka mvuye mu mitima yanyu mukanyimura urusengero ruzatakaza agaciro n'imirimbo izatakaza agaciro nzabijugunya bimva imbere cyo bita mu cyongereza rejection nzabijugunya uwahanyuze kera areba ubwiza bw'urusengero azahanyura avuge ngo mbese imana aba bantu yabajijije iki ni nkaho bisobanuye ngo mundebe hano mbakopeze bantu b'imana turimo tuvuga gutaka urusengero ariko ndashaka kubakopeza ibanga rikomeye agaciro k'imitako yose tugiye kuzakora kuko imana yamaze kubyemera nubwo utabikora abandi bazabikora kuko nta muntu n'umwe wabura icyo azana ntabwo wabura no gukubura ntiwabura no gutwaza abakora imitako ntiwabura kandi ukurikije ubuzima bw'ikigali tubamo nta muntu b'ikigali utagira amafaranga uretse ko atangana ntabwo ayo mfite angana n'ayawe ariko nta muntu b'ikigali atagira amafaranga bwira mwene se ngo ibyo bintu urabyumvishe ariko ntiwagira gutya ngende nta mafaranga agira waba ikigali nta mafaranga ugira utegana amafaranga ibitunguru n'amafaranga inyanya n'amafaranga nta muntu b'ikigali utagira amafaranga hawubaho uretse ko atangana ayanjye nahangana na Jean Pierre ntabwo bingana ariko umuntu wese ubikigaragira iki ntabwo wabura ikintu ukora rero mu kurimbisha
wanaza ugafasha abarimbisha ukabakuburira ukabatekera nibizo serivisi zihaba muranyumvise warangiza ukabikora ariko icyantunguye nuko Imana ivuze yuko ibyo bintu byose urusengero twubatse n'imitako dushyizemo bizaheshwa agaciro nuko Imana iguma mu mitima yacu mu yandi magambo ibi bintu byose turi gukorera Imana uko ndimo ndavuga nkano ya maso uko mwaririmbaga muzamuka ba zamuka biheshwa agaciro n'igihe Imana iri mu mutima wawe iyo yavuyemo mu ijoro wayifata nka rejection n'ibintu byataye garanti kugira ngo nsoze dusenge kandi giye gusoza haleluya haleluya bene data reka mvuge ikintu gikomeye warusengero rwaje kubaka kukurangira bararutaha baranezerwa bageze nyuma babwira Imana bati hari ibintu watubuje tugiye kugerageza kubera iki tubuza abakobwa abanyamahanga skonshoje kubera iki utubuza kubera iki utubangamira Imana Imana itangira kubatuma abantu ziravuga iti mwakwitonze ko nabakunze mukira abana imvi ko zizarinda ziburuyenzi nyibahetse mwanyemereye barayinanira bamaze kuyinanira yohereza umugabo witwa Nebukadinezari yararushe araruriturizaho habu bayivanamo ifeza bayivanamo ibyuma barabimenagura ibintu byose babikuramo mundebe hano mfite ubwoba turimo turubaka ahantu hose hari nyubako kandi ni byiza tugomba kubaka tugomba kurimbisha ariko Imana nitaguma mu mitima yacu bizatakaza agaciro ikibanze Imana ishaka ni wowe no mutima wawe Imana idufashe mu izina rya Yesu haleluya haleluya nidutakaza Imana mu mitima yacu abantu bazahinduka iciro ry'imigani ibintu bizasigara nta gaciro bifite musoze mbaganiriza ikintu mutari muzi amatorero yose avugwa mu byahishuwe abahanga mujya muyasoma buri hano Abefeso Simuruna ari amatorero yose yarari muri Aziya ntoyi ahantu yarari baharagira intama muri za Turukiya ahantu amatorero ariya yose mubona afite igishushanya shushanya mu buryo bw'umwuka ku itorero ahantu yarari baharagira intama yarasenyutse ngo abe wamenya ngo abantu bigeze kuharamiriza kubera iki abantu bavanye Imana mu mitima barayijugunya ntabwo Imana inezezwa n'imitako cyane ibindi gukora ni imitako uko kuvuga kukubwiriza rara majoro ni imitako impuza na service zo guhabwa umugisha n'Imana uyu murimo mwajemo ni imitako ariko iki Imana ikeneye kuri Jean Paul nuko ibituye muri ngewe kandi haleluya Imana ifite gahunda yo kugendera muri twebwe igakorera muri twebwe ikavugira muri twebwe igakomeza kutubera ima natwe tukayibera ubwoko bwera Imana ihabwa icyubahiro ngiye kubakopeza ngiye kubakurira inzira ku murimo undebe hano mwese umuntu wese n'uwa rusinzire mumubwira ndebe ndashaka kubatangariza yuko ibintu byose dukorera Imana kuririmba kuramya kubwiriza guhanura pra amatitre tubona tuyahawe ni dini n'amatorero dusengeramo evangeliste bishop ibyo bintu byose muranyumvise agaciro sibyo agaciro ni igihe Imana ikiri mu mutima wanjye iyo tuyimuye Imana ntibona bishop ibona wapfuye iyo tuyimuye Imana ntibona imitako ibona ibyarangije garanti iyo tuyimuye tukayijugunya Imana ntibona abantu bazimo ibona barwayi iyo tuyimuye Imana nidufata nk'ishanga ryera idufata nk'abantu bamaze kurangira ariko iyo tugumishijemo Imana haleluya Imana inezererwa umurimo twakoze ikaduha umugisha ikanatwongera ngiye gutanga itangazo pastor nsoze undebe hano mbahitangaza ntimubona uyu murimo wose muri gukora nimugumana Imana mu mitima ntabwo izabaho umugisha w'uyu munsi gusa uko ibyibutse uko itembereye uri wawe mu rugo wicaye mushumba yicaye ari kunywa kacyayi izajya ivuga iti hari umunsi yatangaga amatangazo ivuga atari ku bungu bari hera kuko Imana izahari ihita imusanga mu rugo mu isi y'umwuka niko Imana izajya ibigenza ivuga iti nibutse uko wankoreye umurimo ntiwasenze nta muhanuzi uri wawe ihita ikongera kandi kandi nukuvuga uyu murimo nuraduhesha umugisha w'uyu munsi nitugumana n'Imana
uzaduhesha umugisa w'ejo ndetse Imana izakora transfer no kubana bacu ntabwo bizarangirira kuri twebwe n'abana bacu bazawuryaho n'abadukomokaho bazawuryaho Imana izakora transfer y'amasezerano reka mvuge ibintu bibiri dusenge icyambere nshaka kubabwira kugira ngo dusenge nashoje kugira ngo ukora rikomeze ririmo ndashaka kubabwira yuko utabura ikintu na kimwe ukora mu kurimbisha urusengero bwira mwene so ngo nta kintu wabura ukora icya kabiri ndashaka ko tujya mu mibare tubikorere Imana kandi tuzirikana ko atari inkene turebe ukuntu Imana izajya ibibyaza ibindi bintu niba mushaka ihame ry'uburyo Imana igiye kubyaza ibyo twakoze ibindi bintu tubikorere Imana turebe Imana izagenda ibibyaza ibindi bintu Imana ibamhera umugisha murakoze kagira ngo duhamagare mushumba aze tujye gusenga Imana mwanyemere muhaguruka nka senga isengesho rigufi natama ijambo mushumba tugasenga Imana igume mu mitima niko gaciro ka byose Mana turagushimiye ubitangaza bikomeye ni ukubona abantu bafashe icyemezo bari kukubakira wowe nturi Imana abantu bavuga ngo uzanyagirwa kuko nturi igiti nturi ibumba nta nubwo tujya kukwanura iyi mvura ikubye tangaza gikomeye ni ukubona sejemo afata icyemezo cyo kukubakira bibitse ubutunzi bukomeye birahambaye ni binyembaraga ariko icyo uvuze kirakomeye uravuze ngo nibangumana mu mitima nubwo bakora uyu murimo karangira ukubyibutse ukubirebye kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo myiza twakoze n'urukundo twerekanye uko dukunze izina ryayo uzajya ubibyaza ibindi bintu tutazi ushobora kuzabibyaza uburinzi ushobora kuzabibyaza kurinda abana ushobora kuzabibyaza kubaho ubwenge ushobora kuzabibyaza imbaraga ziturinda ushobora kuzabibyaza gutanga akazi ushobora kuzabibyaza kuturinda indwara ushobora kuzabibyaza kubana natwe ku maseta ushobora kuzabibyaza kuturindira mu muhanda iriteraniro rihe guhishurirwa abantu bave mu bitekerezo byo munsi butayu bwa Sahara ahubwo dukora uyu murimo nk'abikorera kandi Imana ituye mu buzima bwacu nasengera umuntu wese wazanye umutima mwa wamaze gusohoka mu buzima bwe ngo Imana imugenderere umwuka wera akora umurimo muri we kandi ntacika intege ntananirwe ahubwo yongera garuke kukagaciro no kutura mu buzima bwacu tugukomeye amashyi tugushimira mu izina rya Yesu amen.